Isoko rya Bishenyi rirema buri cyumweru nka kandi usanga hamwe na hamwe biba bigoranye iyo winjiye mu isoko aho usanga abantu badasiga intera metero uko byakagombye. Gusa ariko ubuyobozi bwo bukubwira ko nta kuba butagize bagasaba abaturage kurushaho kubyumva cyane kuko basushanya imirongo mbere y'uko yinjira mu isoko harimo intera metero bigaragaza ko ugomba guhagarara kugira ngo unakarabe ugiye kwinjiramo mu rwego rwo kurushaho kwita ku isuku ndetse n'abacururiza mu isoko hagati ndetse n'uri mucuruza bityo intera metero yubahirizwe. Uyu ni Mwizerwa Rafiki akaba ari umunyamabanga ashinzwe ko rwa murenge wa Runda bagera mu isoko ko ibitanda bwabonye muri Biracyagoye abantu bane dushyira abantu babiri kugira ngo turebe ko iyo ntera yabonekamo n'abaguzi barimo bahagarara hanyuma twifashisha n'indangururamajwi ari izigenda ku modoka n'iz'abantu batwara mu ntoki kugira ngo twebe twakangurira ubukungu kwirinda iki cyorezo tukanabakangurira guhaha vuba rero hagataha kugira ngo gukomeza kuba umubare wiyongera mu isoko kandi bemerewe gucuruzamo ibiribwa n'ibinyobwa nta bindi bicuruzwa bizamahanga. Uretse batangaje kandi amabwiriza bakomeza kugenda bayahererwa mu isoko. Urugero ni iyi modoka y'isuku n'umutekano w'umurenge wa Runda aho ibizenguruka ibice bigize isoko byose ikangurira abantu kurushaho kwita ku mabwiriza yakizwe n'inzego zitandukanye mu rwego rwo guhashya iki cyorezo cya coronavirus. Abanza soke hanyuma nawe ubone kwinjira muri butike. Ibyo byose ni ukugira ngo twubahirize ya ntera ihagije hagati yawe na mugenzi wawe. Ubuyobozi bw'umurenge wa Runda bukomeza busaba abarimira isoko rya Bishenyi ko batagomba kwirirwa bakatirizwa gusiga intera metero ndetse no gukaraba intoki uko bagiye kwinjira ahubwo ko byagombye kubabera umuco bakaba ari bo bafata iya mbere batiriwe babwirizwa kuko ngo inyigisho zo nubwo zigomba guhoraho ariko nabo bagomba kubigira umuco. Celestin Ayurusha Moko, BTN TV, Ibishenyi mu murenge wa Runda, akarere ka Kamonyi.